ejo bundi nta nubwo ari cyane ngo natekereje ko se imibu yagiye hehe ubundi dore ututuntu ntabwo natuburaga nahoraga ndufite naducometse mbese ku buryo iyo kajyaga gushira nabaga naguza kandi ariko hashize nk'amezi amezi nk'atandatu banzanye kubera gukoresha izi essential oil ubu rero namwe birashoboka yuko mushobora ututuntu kutwibagirwa ko ndabizi ko abantu benshi batugira twa tuntu two gucomeka ngo imibu igende ngo igire gute ushobora gukoresha izi essential oil mu nzu yawe hagahumura hakazamo fresh ikasiko byeyi magazine nkuko mubimenyereye tubagezaho inkuru nyinshi zitandukanye zibafasha kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza ahantu heza niba utarakora subscribe yikore nonaha kugira ngo tugumane ku mubyeyi magazine muri aka kanya rero ngiye kubaha ubuhamya bw'ukuntu nta mubu nkibona mu nzu yanjye nta mubu wa wundi uduhira nimugoroba cyangwa se wenda mu gitondo butaracya cyane umva nta mubu nkibona mu nzu yanjye te kubera iki kubera izi essential oil nakoresheje bigenda gute rero ukenera iyi essential banana iyi essential banana niyo ukoresha hanyuma tugakenera n'izindi essential oil eshatu iya mbere ni lavender ya kabiri ni patchouli ya gatatu yitwa citronella uti rero byagenze gute narazifataga nkazicana atari na kenshi atari n'inshuro nyinshi wenda rimwe mu cyumweru cyangwa se kabiri hanyuma rero nkagafata kamwe nkagashyira muri koridoro akandi nkagashyira mu cyumba mbere y'uko tujya kuryama hanyuma rero nkabikora nyine numva ari utuntu duhumura numva ari utuntu nyine tujyana udusimba dutuma hataza udusimba mu nzu ariko sinigeze ntekereza ko imibu ishobora kugenda hari igihe nimugoroba byageraga ukumva nyine imibu iri kuduhira cyangwa se na nijoro uryamye ukayumva noneho rero ejo bundi nta nubwo ari cyane ngo natekereje ko se imibu yagiye hehe ubundi dore ututuntu ntabwo natuburaga nahoraga ndufite naducometse mbese ku buryo iyo kajyaga gushira nabaga naguza kandi ariko hashize nk'amezi amezi nk'atandatu banzanye kubera gukoresha izi essential oil ubu rero namwe birashoboka yuko mushobora ututuntu kutwibagirwa ko ndabizi ko abantu benshi batugira twa tuntu two gucomeka ngo imibu igende ngo igire gute ushobora gukoresha izi essential oil mu nzu yawe hagahumura hakazamo fresh air imibu ikagenda ukayibagirwa burundu nk'uko nanjye nayibagiwe hanyuma rero reka turebe ukuntu bikorwa turabanza dufate akabuji kano kabuji nako kaba gahari ukagafata ukagacana hanyuma rero wamara kugacana ukagashyiramo hano muri essential banana hanyuma rero ugatangira ugashyiramo ibitonyanga nta nubwo nshyiramo ibitonyanga byinshi pe ibitonyanga bitanu bitanu kuri buri gacupa twatangiye citronella nayo ngiye kuyishyiramo nayo dutanu hanyuma ngiye gushyiramo na lavender nayo ndashyiramo dutanu hanyuma rero ubundi ugacana ukagenda ugatereka mu nzu yawe ugatereka aho ushaka njyewe akenshi kamwe ngatereka muri koridoro ku buryo umwuka uri kugenda no mu byumba ukageramo ndetse no muri salo hanyuma no mu cyumba rero mu cyumba ngaterekamo mbere y'uko turyama wenda niba turyama saa yine nka saa moya n'igice cyangwa saa mbiri nibwo ngashyiramo tujya kuryama kazimye ariko ucyumva umwuka urimo ku buryo nta hantu bikubangamira hanyuma rero muri ayo masaha mukiri kwitegura kuryama mukiri kwitegura kujya ku meza ukaba wumva nyine ako kaderi keza kari mu nzu
hanyuma mukamererwa neza mukaba ahantu mwishimiye. Ubu buhamya rero bw'uko nta mubu nkibona mu nzu yanjye ntabwo nari kubyihererana, niyo mpamvu nifuje kubibasangiza. Duharanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza, twita ku isuku yo mu nzu yacu, twita ku buryo twarwanya imibu, twirinda ko yajya itubuza amahoro, itubuza gusinzira, ari kudwinga ndetse irimo no kuririmba kwa kundi bivuga. Ngaho rero, niba wakunze iyi video ntubyihererane, bisangize bagenzi bawe, hanyuma ukore share, like, comment, kandi niba utarakana subscribe uyikore, hanyuma rero tugumane ku Mubyeyi Magazine. Murakoze cyane, naho ubutaha. Bye!